Muraho muraho bene data, ndabaramukije abandi nimwiriwe kubera impamvu y'aho duherereye hano muri Afurika ni ku manywa, ahandi naho wenda ni nijoro kubera impamvu y'ahantu abantu bari. Nongeye gushimira Imana ko ngeze hano kugira ngo tuganire, nari maze iminsi kubera impamvu y'akazi nkabura uyu mwanya kandi nkumva ndawishimiye, ndawukumbuye. Rero Imana yatugiriye neza tukaba twongeye kugera hano, ndabishimiye cyane Imana ibashije kumpeza uno mwanya. Nshimiye abantu bagumye kumbaza impamvu ntakiboneka, mu by'ukuri ndabashimiye, ni inshuti zanjye twamenyanye kubera ivugabutumwa, twabashije kuba inshuti bankurikira, rero nabo ndabashimiye kandi ndabaramukije aho muri hose, kubera ko uyu mwanya ni umwanya wacu, tuba duhugurana, aba naje mba nyihugura, namwe mba mbahugura, kugira ngo tubashe gufatikanya mu by'uru rugenzi. Uyu munsi naje kugira ngo tuganire ijambo hano muri Esiteri, Esiteri igice cya 7, mukagisoma mukakirangiza. Ni igice igihe Esiteri yabashije guhagarara n'ubwoko bwabo, arabuvuganira, aba umugore ufite akamaro mu gihe ciwe. Kandi mu by'ukuri turashimira abagore b'intwari, kuko dufite abagore b'intwari muri iki gihe bahagaze neza, dusaba ko n'abandi bakomeza kuba intwari, kuko ntawe Imana itakoresha, nta muntu n'umwe Imana itabasha gukoresha yabashije kubyiyumvamo akumva ko ari intwari. Esiteri yari umuntu nkatwe, yari umudamu nkatwe. Esiteri yari ari mu buhunzi, Imana imugirira neza kubera kwitwara neza, aba umwamikazi, abasha gufata ibanga ntiyavuga uko ari impunzi, abasha kugera ibwami. Kubera ko yageze ibwami, Esiteri abasha kuvuganira ubwoko bwabo mu gihe bwari bugiye kurimbuka, mu gihe bwari bufite ikibazo gikomeye, babona ko nta wundi muntu wabasha kubarengera, basenga Imana, bisunga Imana, Imana irabumva, ica muri Esiteri, kuko Imana izica mu bantu, abantu nibo Imana izicamo kugira ngo babe igisubizo cy'abandi, kandi n'abantu nibo Satani acamo kugira ngo agore abantu cange ahungabanye ubuzima bw'abantu. Esiteri abasha kwitwara neza, yubaha Imana, akubaha n'abantu. Igihe kiragera ubwoko bwabo buhura n'ibigeragezo bikomeye nk'uko mubizi, kugera igihe babasinyira gupfa. Esiteri ari umudamu, asaba Moridekayi kugira ngo basenge iminsi 3 biyiriza, nawe agasenga ari umwamikazi, arangije avuganira ubwoko, agira ubwenge, ubwenge bw'Imana, agira ibanga, ahamagara Amani, amaze kumuhamagara agenda barasangira, arasara aramuhamagara, afite ubwenge bwinshi bw'Imana bwo kugira ngo abone uko abwira umwami. Iki gice ni kirekire, muraza kugisoma guhera ku murongo wa 1. Havuga amakuru y'uburyo Esiteri yahamagaye umwami amubwira ku kibazo cyabo bafite. Nkabashimira Imana kuko dufite abakurambere bacu babashije kutubera icyitegererezo. Nkabanje kubwira abandi bagenzi banje mu gihe nk'iki tugira umumaro, abadamu, abakobwa, abagabo, tubashe kugira umumaro mu gihe nk'iki kigoye, mu gihe nk'iki ubwoko bwacu burimo ibibazo, tubashe guhagarara twige gusenga, tubashe guhagarara neza kugira ngo Imana itwishimire, ibashe kutunyuzamo umuyoboro wo kubasha kuba igisubizo. Nkomeje kuvuga ku bijyanye n'abadamu kubera ko ndi umudamu, biza bimfasha cyane kuvuga ikintu urico. Duhaguruke twigishe abana bacu gukunda Imana no gukunda ubwoko, duhaguruke twigishe abakobwa bacu kwigira, kubera ko umudamu iyo ahagaze neza azaba inkingi y'urugo canke azaba umusingi w'umuryango. Ni umusingi. Ni ikintu aza yubaka mu bana biwe bo kukubaha Imana, akabibatoza bakiri bato, bakagera aho bakura bakubaha Imana, bakamenya Imana, umuryango wiwe ukubaha Imana. Abadamu benshi muri iki gihe hari abari mu guta inshingano zabo zo kubaha Imana no kubaha abatware babo no gutoza abana uburere bwiza. Nkabasaba ubwoko bwacu, ndabusaba kandi naje komeza gusaba Imana kugira ngo ifashe muri ibi bihugu biteye imbere cyangwa bigoye gutya, kugira ngo twegere imiryango, twegere abatware bacu, twegere abana bacu, dusengere ubwoko bwacu, dufatikanye, tube hamwe, tubashe kubaka umuryango, tubashe kubaka itorero, tubashe guhagarara dushikamye, kugira ngo n'abagabo bacu babashe guhagarara neza, tubagire inama neza. Nitubagirira inama neza, Imana izabumva kandi izabagirira neza. Duhaguruke tubemo ba Esiteri, tubeho ba Neome, tubeho abantu babyara abami, tubeho abantu babyara abayobozi, abayobozi mu bwoko bwose, haba mu by'amatorero, haba mu by'igihugu, kuko uwubasha Imana, Imana izimuha umugisha no mu muryango we, izimuha umugisha mu bana biwe. Rero nkaba mbasaba kugira ngo twubahe Imana, tugire umumaro mu gihe cyacu, tubashe kwera imbuto mu gihe cyacu, mu gihe tukiriho. Hariho abantu benshi bapfuye, baturusha ubwiza, baturusha gukiranuka, baturusha ubwenge, barapfuye. Ubu ni twebwe duhari, kandi uwubasha Imana, Imana ibasha kumukoresha akabasha kuba igisubizo. Reka rero dusenge dushimira Imana ko yongeye kuduhereza uno mwanya, kandi dukomeza kubasabira iwacu abari ruguru. Turabakunda, abana bacu, abagabo bacu bari ku rugamba batubereye maso, tuba tubasengera uko dutekereje, turabasengera, uko duhumeka turabasengera, tufatikanyije namwe. Hariho ba Aroni bafashe amaboko, hariho ba Mosi bari ku rugamba, hariho abantu batandukanye babashije gufata ku mwanya wabo. Rero buri muntu n'umwanya wiwe, ba Gidiyoni, ba Yosuwa, abo bose nitwifatikanya hamwe tukaba hamwe, Imana izatugirira neza kandi izaduha ubugingo buhoraho. Turagushima Mana, turaguhimbaza, tugushimiye kubw'uyu mwanya uduhaye, tukaba twongeye kugera imbere y'amaso yawe, tuvuga ijambo ryawe, tubasha guhumurizanya, tubasha kwibuka ibyo wakoze wakoresheje bagenzi bacu, tubasha kukwinginga kugira ngo natwe tubashe kutugira umuyoboro w'ubuzima, umuyoboro w'umugisha, umuyoboro w'ubujyanama, umuyoboro w'ubwenge bwo kukubaha no kukubahisha Mwami. Rero mu isi yose waravuze ngo bazakwemera, uzabaha ubwenge, uzabagirira neza. Turakwihaye Data nk'ubwoko bwacu, hirya no hino dutataniye mu bihugu byinshi turi, ubashe kuduha ubwenge bwo kukubaha, ubashe kuduhera abana ubwenge, ubashe kuduhera abatwara ubwenge, ubashe kuduheza kubana neza, ubashe kuduheza kuvuga rumwe. Icyubahiro n'ikuzo Data bikomeze bibe ibyawe. Turakwizeye kandi turakwiringira mu izina rya Yesu, amen.